noneho iyo ikamyo yagize ibyago igafata feri icyo yikanze ubwo araza kwikubitamo ni impanuka rero ikaba iramurangije akaba yarapfuye. Umva iki cyababaje rero, iyo apfuye bafata umushoferi akamufunga. Hari abo bifitanye isano se no kuba batajya biga ibijyanye n'amategeko y'umuhanda. Ikibazo kirahangaha abantu bakoresha amagare mu muhanda by'umwihariko abangaba abanyonzi, sibyo bakwiye kuba byibuze bafite provizwari bakiga amategeko y'umuhanda. Ntabwo umuntu akwiye gukoresha umuhanda arimo guhuriramo n'abandi bantu benshi bize amategeko y'umuhanda batwaye ibinyabiziga, wowe utawukoresha kandi nawe utwaye ibinyabiziga mu rugo gifite amapine abiri. Abatwigira imishinga itandukanye y'amategeko bazabirebe, ntabwo tuvuga ngo shaye amategeko abananiza gukora kuko badufitiye umumaro, baratujyana bayitwara imizigo, ariko cyane cyane bari abantu bagenda bafata ku modoka, bari abantu bakwiye kubashakira ibihano bikomeye ku buryo bahana akabicikaho. Ntabwo ari byo mu guteza impanuka zitari ngombwa rwose. Hari impanuka zikwiye kwirindwa. Yes, twongeye kuguha ikaze kuri UNAP TV. Nizere kumeze neza uherereye. Andrew, meze neza? Meze neza cyane. Urashima Imana? Yego. Wabonye uza amahoro? Aje amahoro. Ukubutse hakurya rwose. Nizere ko wadusurije abantu bacu badukurikiranira muri biriya bicu uvuyemo mu minsi itambutse. Cyane ngo barabakunda. Ngo badukurikirana cyane. Turabaramukije abantu barovu Bigogwe. Bari inshuti zayo nyinshi ndabakunda cyane. Tubahaye ikaze rwose. Yego. Twizere ko meze neza nko natwe tumeze neza kandi mutameze neza. Bameze neza rwose, kavura karagwa nta kibazo bafite. Ariko nabonye unywa amata nge ntiwanzaniye. Bigogwe zirakamwa. Unywa amata ntiwanzaniye rwose. Bigogwe zirakamwa rwose. Baratinye kuzageza hano yapfuye simbizi rwose. Babonye ne nk'inshyushyu. Nakubonye rwose. Ari amata arandyohera cyane. Nzi kuzaza warabyibushye. Ndabona nta kintu rwose. Cyokoze itoto ryo rwose ragaragara mu maso. Kuba dukurikiye nabo barabibona. Imana ishimwe so amata nuko buri toto. Itoto ry'umunsi umwe. Bigogwa ariko ngo na ahantu heza nge amaze y'umunsi umwe ariko. Umunsi umwe uzantembereza. Nzakujyana rero. Uzantembereza hari ahantu mbabona hasa neza iriya misozi. Ibintu byabo byo kunywa nta firigo bagumbira gushiramo. Gafata kabagahora kabagakanye. Gahiye kaba gakonje kandi nta firigo bakoresheje kubera klima gusa ko hateye. Abantu batuye neza cyane. Hari ahantu rwose niho nzajya muri honeymoon cyane. Niho nzajya muri honeymoon ariko nzicara neza ahantu wa muntu wagukamiye nanjye nkamire. Gusa urumva nagiye gutabara ariko ko nagiye tuzashyingura nk'ejo ngenda mbere hanyuma rero kuko ari mu nshuti zanjye n'ubundi baramaze batanambona. Yego. Banjyana no mu nka baranankamira amata byose. Wagize ibihe byiza ko nibibi nanone kwagize ibyago kandi akomeza bihangana. Dusuhuza abashumba ho muri mwese mudukurikiye. Shumba ni imfura cyane. Shumba ni imfura. Dushime n'abana ba nyirinka ndetse n'abantu bazitaho bo hafi bose cyane. Aborozi muri rusange turabakunda cyane, ariko n'abataraburuzi turabakunda cyane. Ariko muri iyi minsi imvura igiye kugwa inka zimere neza ahinga bahinge. Imihanda yanyereye. Nacyo gitumye biratangira kunyerera. Imihanda yanyerera. Batangiye gukonje gusa badushyuye. Ari imvugo bajya bashyira hano hanze mu biganiro bitandukanye bya showbiz. Bati imihanda yanyereye. Uvuze ngo imihanda yanyereye ubwo nyine ubuntu ibintu byakaze. Bimeze nabi. Byakaze abantu ebana. Aho ajya guhigira hagendeka nabi. Hagendeka nabi kabisa. Ariko rero nawe waratembereye kandi ziki utembereye utajya ubura inkuru. Yego. Ntago wabura inkuru rwose Ndro. Moze ntago umuhanda kuva hano ugenda mu muhanda ugenda. Maze imisi njyana mu mihanda itandukanye. Hano muri Kigali. Yego. Merutse Basirazuba. Za Nyagatare. Vayo muri iyi minsi nari Rubavu na Nyabihu. Nayo numva ko nagendaga mu mihanda nyine nagendaga. Watembeye. Nagendaga. Itembera u Rwanda rwose. Inkuru nabonyemo rero. Ariko ni Kigali maze igihe nyibona. N'abantu abanyonzi abanyamagare muri rusange bari mu muhanda. Abanyonzi cyangwa se n'abantu twari n'imizigo itandukanye ku magare bashobora guteza impanuka by'umwihariko cyane cyane kuri bo bakaziteza kubera yuko
ibintu byabo ubona ko byangwa nta hantu bafite bigishirizwa cyangwa se ntabwo bafite hano bahana, baragira gutya bagatega amakamyo. Yego, agatega akamyo atwaye igare se, ikamyo zitwaye imizigo itandukanye, imitwaro itandukanye, agafata inyuma ziriya modoka z'amakamyo ziba ari ndende, ziba ari na nini, ku buryo umushoferi kenshi kubite n'imizigo afite no kureba inyuma biramugora ngo ndamenye uko anafasheho. Yego, umunyonzi akagenda agafata akamutwara, iyo ageze ahantu arekura ubona bigiye kuba ikibazo. uravuga kuri abaparama anyonga igare, yego, ikamyo ikamudepasa agafata inyuma, agafataho inyuma kugira ngo atanyonga ngo imujyane mu nk'ahantu baterera imuzamukane. Yego, biriya bintu iyo ageze ahantu arekura niko ibona nabi, ko hari ikibazo. Iyo arekuye arazungazunga mu muhanda, yego, ku buryo ubona ko yakora impanuka isaha n'isaha, kandi ntabarebye n'imodoka inyuma ye zindi ziri inyuma. Abenshi abanyonzi tunabanenge, abenshi maze kubona ntabwo bafite retroviseri, wagira ngo zashizeho nta matara bagira abenshi, urumva nta za nzogera bagira, bitana amahoro kuri nk'inzogera bavuza inzogera zabo. Yego, abenshi bafite iki kibazo, ariko n'abazifite gufata ku kinyabiziga kigenda, sibyo biriya bintu rwose abanyonzi rwose ntabwo bikwiriye, cyangwa se bakoresha amagare mu muhanda ntabwo bikwiriye. Noneho iyo ikamyo igize ibyago igafata feri, icyo yikanze, ubwo araza kwikubitamo, n'impanuka rero ikaba iramurangije, akaba yarapfuye. Uva iki cyababaje rero, iyo apfuye bafata umushoferi akamufunga nk'ari wateje impanuka cyangwa yishe umuntu, nk'iyishe umuntu. Mu by'ukuri umuntu yamwishe cyangwa umuntu yiyahuye mu modoka, ibyo nabyo ni ibindi bindi. Njyewe sinzi, ababizi bazasobanure neza, njyewe ntabwo mbisobanukiwe cyane, ariko njyewe numva umushoferi abarenganye. None se umva hakorwa iki? Ubugenzuzi bw'abapolisi mu muhanda bukaba bwinshi, cyangwa ba nyiri magare bareba batwaye amagare bari abantu b'amagare, buriya hari ibyaha ushobora gukora byagufasha, hari ibyaha wakora ukiguyemo, sibyo? Ariko hari ibintu ukora ukabona rwose umuntu afite ikibazo, njyewe mbona bakwiye kubahana bihanukiriye, bigacika burundu biriya bintu. Uwo bafashe yaparamye ntazongere, akagira igihano runaka, yewe ririya gare naritwara burundu. Yego, ariko se ubona buriya bitaba bifitanye isano. Ikibabaza rero ni uko banafunga n'amashoferi, yapfuye aramufunga, shaka mutika no kumuvuza. Umuntu wiyahuye ufite ubwenge ugenda mu muhanda, ntabwo ari impanuka iriya. Hari abyo bifitanye isano se no kuba batajya biga ibijyanye n'amategeko y'umuhanda. Ikibazo kiri ahangaha, abantu bakoresha amagare mu muhanda, by'umwihariko abangaba abanyonzi, sibyo? Bakwiye kuba byibuze bafite provizwari, bakiga amategeko y'umuhanda. Ntabwo umuntu akwiye gukoresha umuhanda arimo guhuriramo n'abandi bantu benshi bize amategeko y'umuhanda, batwaye ibinyabiziga, wowe utawukoresha kandi nawe utwaye ibinyabiziga mu rugo gifite amapine abiri, na moto ifite amapine abiri, byiba ntabwo basabye na perime yawe simbizi, ariko bari abantu bakwiye kuba byibura yarize amategeko yo mu muhanda, ariko rero abifite ikimenyetso runaka. Buri gikoresho cyose kinyabiziga cyangwa se kino gigenda, kandi bari abanyonzi kuko ntabwo gishinze bagira. Ntabwo none se ubu batera ikibazo, iyo ikinyabiziga kijya mu muhanda gute kitagira insurance? Erega ntabwo ari ikinyabiziga gifite moteri, bavuga ko perime yemerewe gukorerwa ku muntu ikinyabiziga gifite moteri. Ariko se wa mugani, niba ari ibyo rero bakwiye kugira ahantu atuyira twabo. Yego, mu mihanda ikwiye kuvugururwa, biragoye. Mu gihe si imihanda uzi igitangaje, birirwa bagonga imodoka mu mujyi, araza abakojejeho akwangiriza imodoka, kandi nawe ahubwo kandi ntufite nta n'ubwirinzi, polisi nizo gupima, nta bwirinzi bagira. Moto zigira kasike, yego, sibyo? Bari abantu bari abanyonzi, ntabwo rwose sinavuga ngo bave mu muhanda kuko bafite umumaro cyane, bafite icyo bamariye abantu, baradufashe. Ariko akwiye kujyaho amategeko amwe n'amwe, akwiye kubarengera, n'amategeko abarengera, yo kubarengera no kurengera abandi bantu, yaba wahetse, erega batwara abantu, erega
batwara abantu sibyo nose uriya muntu ahetse urabona igare rigenda ntamanuka yego isiga imodoka na moto cyane nta kasike wahetse nta kasike afite sibyo nawe nta kasike afite haya maze kuki afata umumotari ko wowe adafite kasike unyuma adafite kasike wenda nkeka ko kubera ko n'ubundi amagare bayakumiye mu mijyi mikuru hehe oya ndavuga nko muri wari wabona igare muri feruje hehe muri feruje runaka ziremera cyangwa handi ntabwo ujyabonamo muri feruje rikambuka nta makuru mfite ntabwo ujyabona oya wenda akenshi nuko adakuze gukora kuri linye zikorerwaho imodoka zino modoka zitandukanye amarinye y'imodoka ngagire wenda agire na gare ariko se amarinye y'imodoka uvuga ni ukuva ujya hehe urugero reka nkubaze ikibazo kimwe umuhanda wa Kanombe nta magare arimo sinaho gusa umuhanda wa Busanza nta magare arimo umuhanda wa Kimironko nta magare arimo ariko muri Kabuga amagare ntabwo yuzuye nese mu mujyi habamo igare mu mujyi aho hose mvuze ntabwo ari mu mujyi ndavuga Nyarugenge nose Nyarugenge kora akarere kamwe konyine gusa amagare wonyine kora wonyine ndavuga se ngo Nyarugenge none se imanuka handi ibereyo ntabwo urebwa irarebwa none se ikibazo none imanuka yabaye itisha umuntu ikibazo tugishyire kuri ba meya b'intuza b'uturere ikibazo kiri polisi kiri kuri polisi n'abanyuzi ariko polisi yanarengana uruhande rumwe kuko polisi si ishyiraho amategeko iyo yubahiriza ireba ko inyubahirizategeko ireka amategeko bahirizwa sibyo bashyiraho amategeko bazabirebe kuko bibangamira abandi bantu umunyuzi arawudukiriye ati pa akarakwashije kandi akaba gukomeretsa cyane bikagushyira mu kibazo wowe utwaye imodoka cyangwa ko ufite inshuwarensi birangira ari umuvuje uyapfuye baragufunga ni ikibazo ni ikibazo iyo niyo makuru nabonye hanze aha ngaha rwose abatwigira imishinga itandukanye y'amategeko bazabirebe ntabwo tuvuga ngo bashyire amategeko abananiza gukora kuko badufitiye umumaro baratujyana badutwara imizigo ariko cyane cyane bari abantu bagenda bafata ku modoka bari abantu bakwiye kubashakira ibihano bikomeye ku buryo bahana akabicikaho ntabwo ari ibyo guteza impanuka zitari ngombwa rwose hari impanuka zikwiye kwirindwa urakoze cyane ako kantu najyaga nkabona sinkiteho ariko ibyo ari byose imana y'umugisha ariko rwose abantu batwara amagare mu muhanda ndabakunda nanjye ntabwo sinyakoresha ariko rwose ibintu bimwe na bimwe byo kugenda mufata ku modoka mugenda mwinjirana atari byo ntabwo ari byo rwose barebe uburyo abari mu muhanda abanyonzi biga amategeko y'umuhanda murakoze cyane urakoze